Utangira kuba gutya. Urashaka kuba umusazi, urashaka kuba umusazi. Umusazi se? Unshinja inda, unshinja inda njye ntigeze ngutera, sibyo? Njye ntabwo wowe wanteye. None naryamanye nande? Mu minsi iri imbere cyangwa igihe kizaza, mu bundi buzima, nkasaba Imana ngo izambabare basi ngo nzongere mbane nawe, kuko buriya afitemo ubuzima bwinshi nanjye nawe. Rekura se! Jya ubwira cyose ubundi. Oya, mwari mureke ibyo bintu by'imikino se, uri mu nta n'isoni. Thank you, Jesus. Ni ukuri kw'Imana uratwite, uratwite. Ni ukuri ndatwite n'itsinda yawe. God. Kandi ikindi, ukaza kundeba wazanye n'umwana wanjye. Uri muzima? Ariko uzi ko wafashe urukundo nagukunze rwose n'ibyo nakoze ukabifata nk'aho bidahari, ukabifata nk'aho ari ubusa. Kubaza uje kumenya icyaha. Naje kureba umukunzi wanjye. Kunde? Ikindi gihe utazongera kuzamura iki kiganza cyawe ngo kibure, urabyumva neza? Kuko ubutaha nahita nyica.